Murakaza neza kuri Ubumenyi Nyabwo TV. Kora subscribe ubane na W Star on the mic hamwe na Pazo mu byegeranyo bidasanzwe. Yes, ubu ngiye kuvuga muri kano kanya, uhereye ku muhinzi urimo guhinga hasi yo mu rutoki rwe, ukazamuka ukagera ku mushumba urimo kuragira inka ze i Nyagatare, ukazamuka ukagera ku muntu urimo uracuruza, ese umushoramari w'umukire uri hejuru mu itaje urimo urasaba amafaranga, nta muntu utamuzi uyu muntu. Mvuze ko nta muntu utamuzi ntabwo naba nibeshye. Igisubizo ni yego, ntabwo naba nibeshye. Ubwo ubaye utamuzi bishatse kuvuga ngo uvutse ejo bundi, singiye kukubeshya pe. Byaba byiza ubwiye iwanyu bakagukorera isabukuru y'umunsi umwe cyangwa se umwaka umwe umaze ku isi, kuko wavutse ejo bundi. Yego, mwabitekereje neza cyane. Uwo ngo ni Shaddyboo muri kano kanya tugiye kuvugaho. Amazina yiswe n'ababyeyi, bamwita Mbabazi Shadia. Ayo niyo mazina yiswe n'ababyeyi be. Niba witwa Mbabazi Shadia, nawe ndagusuje muri kano kanya. Mbabazi Shadia akurura abagabo cyane, cyangwa se asaza abagabo. Biri muri iyo njyana, ni ugusaza, ni ugukurura, ni ibyo ngibyo. Shaddyboo yatumiye umuntu, ntabwo yihaye karibu. Shaddyboo yamuhaye karibu, umwana araza barasangira. Yagaragaje urwego rwe ko akunda ubwana butoya, aribwo aramburira amaguru yiwe bukajyamo. Ikintu cyambabaje ni ukuntu umuntu w'imyaka 35 ajya kwiriza ngo umwana w'imyaka 22 yamufashe ku ngufu, ngo yamwuriye.